Oya, muri abahanga. Ah. Ubu rero ngurebe uko ntashye. Eh. Uzagenda ubyereka abandi, terera umukecuru warushye, uzababwira uti: "Dore umukecuru wagowe." Umukecuru wagowe. Wagowe, ubu se waragowe cyane, mukecuru? Ntagomba kumva kure gutashya. Ese utahisha umuntu ukagwizaho ko izo Mvugwa n'iki? Ah. Ndashyira nkazibona. Manza ari ubuhanga, ariko ubanza. Umwana yagiye gutashya utuntu tw'udushari. Ah. Ndavuga nti nabura akantu agashyiramo gakomeye. Ah. Aha. Ngo ndi umuhanzi, ndi umuhanzi, ugahangira ntangire he korona. Aho turi kuganira mwabonye ko ari umukobwa wa Rujindiri, arakubwira ati rwose Rujindiri yatahutse muri 91, 91, yapfuye afite imyaka 100 n'umwe. 101. Umusaza, ariko aza atanze ubutumwa cyane ya Nanjye rero Kayitesi nkaba afite imyaka 78. 78. Navutse na kabiri. Ko mbona ukiri urutambi se? Ahaha. Amaye ngo uzajya, reka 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 reka, uracyari urutambi cyane. Ndashaje cyane. Nyamara ntabwo ushaje buriya, nuko abantu batabibona. None se ushaka kumbwira ko ubu ngubu urebye usanga nawe imbere nta myaka nka 15 ufite imbere? Yego, Rujindiri. 5 yonyine. Babwira uti kora subscribe. Babwire ngo kora subscribe. Aha. Dore ngibi hano mufata hano ngibi se. Utazi gusoma. Oya, Nakubwiye ko byananiye gusoma. Babwire ngo kanda subscribe. Aka kasabusaro epo ndakazi. Ka subscribe. Igumya. Cyangwa ndirimbire mu gisambu aho ndimo gutashya. Oya, nta sijya kuvuga wenda ni akantu gato kugira ngo abantu baze bumvisheho gato cyane rwose, karagahagije. Ngejeje ku 20,000 n'ibyishimo n'iki. 20,000 mbifata gutya, ndayabahasha, harimo iki? Hakirimo hanze. Andi ari mu ibahasha. Usanzemo iki? Amafaranga nangahe wayabaza se? Ni 50 bya nuko. N'50,000 ni ngaho rero, yakuremo noneho turirimbire imitoma neza. Neza. Neza uyitangire. Unishimye. Wishimye. Wana igihembo cyawe N'amafaranga ugifite. uyafite. Nari nyafite mu ntoki kurya ubona ntakuka nitakuma. Unitakuba cecuru yose nawe. Nuko rero ngo y'inkuru yanjye, amafaranga yanjye mbarayafite. Amafaranga yawe ubu urayatsindiye. Nageze hirya hariya rero tabaruka. Mutabaruka, Angeli Mutabaruka. Ah, okay. Jyana nawe ubutumwa ugenera Angeli Mutabaruka nk'umuntu wasangije irushanwa ugatwara n'igihembo, ubwo uti Angeli Mutabaruka agira ikintu umubwira ko ubu ngubu byanga byakunda. Mutabaruka se? Mutabaruka ndamusuhuza, nubwo na Kenise ntamubonye, nasanze yagiye mu mupira, ariko nawe ndamusuhuza nubwo atanzi kandi nanjye nkaba ntamuzi, ariko ndamusuhuza nk'umuntu numvise ko ari we nyiri ikigo cya TV1. Cya TV1. Kenisi rwose. Ndamusuhuje. Corona ni igiye gukwirikagira ukuntu ivaho. Igira ukuntu ivaho. Muzabona. Tuzongera wenda twongere duhure. Imitoma nyonga we, tukiri mitoma nyonga we, igihe turagira inyana nyonga we, twatobanye utwondo nyonga we, ariko n'ibyawe nanjye urankunde ngukunde nyonga we, na rukundo rw'umwe nyonga we, urukundo ngukunda nyonga we, warukuye iwanyu nyonga we, warusanze iwacu nyonga we, ariko n'urwawe nanjye warayiwe. Ah, naho turi kuganira mwabonye ko ari umukobwa wa Rujindiri, arakubwira ati rwose Rujindiri yatahutse muri 91, 91, yapfuye afite imyaka 100 n'umwe. 101. Umusaza, ariko aza atanze ubutumwa cyane. Ikindi cyasa ko kugira ngo mubwire rero buriya Nanjye rero Kayitesi nkaba afite imyaka 78. 78. Navutse na kabiri. Ko mbona ukiri urutambi se? Ahaha. Amaye ngo uzajya, reka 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 reka, uracyari urutambi cyane. Ndashaje cyane. Nyamara ntabwo ushaje buriya, nuko abantu batabibona. None se ushaka kumbwira ko ubu ngubu urebye usanga nawe imbere nta myaka nka 15 ufite imbere? Yego, Rujindiri. 5 yonyine. 15 yonyine wamugarutse ko ari nka 20. Bijamije ntizabyemera. Oya, corona erega buriya. Hamwe no gusenga, twizera ko ishobora kuzagenda. Oya, gusenga nyine natwe turasenga. Nibyo rwose. Nicyo cya mbere, ntabwo wabireka. Ntabwo usanga ibyo, ntabwo wabireka, naho. Ako karirimbo se kari keza cyane, ni kari aka Rujindiri cyangwa nako? Ni akarujindiri. Ako ni akarujindiri bwite. Wa mugabo ashobora kuba yari afite ibintu bijyanye twita uyu munsi imitoma. Imitoma. Ni imitoma kabisa. Yes, kuri mikoro nitwa The Truth, aho turi kuganira mwabonye ko ari umukobwa wa Rujindiri. Arakubwira ati rwose Rujindiri yatahutse muri 91, 91. Yapfuye afite imyaka 100 N'umwe. 101. Umusaza ariko atanze ubutumwa cyane. Ikindi cyasa ko kugira ngo mubwire rero buriya Rero Kayitesi nkaba afite imyaka 78. 78. Navutse na kabiri. Ko mbona ukiri urutambi se? Ahaha. Amaye uzajya, reka, uracyari urutambi cyane. Ndashaje cyane. Nyamara ntabwo ushaje buriya, nuko abantu batabibona. None se ushaka kumbwira ko ubu ngubu urebye usanga imbere nta myaka nka 15 ufite imbere? Yego, Rujindiri. 15 yonyine wamugarutse ko ari nka 20. Bijamije ntizabyemera. Aya corona rega buriya hamwe no gusenga twizera ko ishobora kuzagenda. Oya, gusenga nyine natwe turasenga. Nibyo rwose. Nicyo cya mbere, ntabwo wabireka. Ntabwo usanga ibyo, ntabwo wabireka. Dukomeze tubangura rero, reka dukomeze. Ugira ngo niba atari ibanga, amateleviziyo atandukanye wagiye ujyaho mu bijyanye n'ibiganiro byo muri by'abakuze ukuntu, ibyo biganiro ari nka televiziyo kuko ni impamo, televiziyo wagiyeho uvugishije ukuri? Nagiye kuri TV One, ari Muzehe Quiz. TV One muri Muzehe Quiz. Njya nyumva cyane muri Muzehe Quiz. Muzehe Quiz, byarangiye bite? Cyangwa se ugezeyo wumva byakiri gute kuba bagutumiye muri Muzehe Quiz? Narabanje ngira ubwoba, ariko bigezeho babajije ibyo numva ndabisubiza, kuko nta bwoba nari ngifite. Bari batubwiye ngo umuntu ajye amanika urutoki nk'umunyeshuri wo kuvugira rimwe. Noneho bageze kuri Rwabugiri, bati Rwabugiri ko yari afite abagore benshi, abagore ba Rwabugiri murabazi? Nsanga aho papa yaragiye abivugaho, nanjye mbiziho. Ni Rwabugiri koko nk'uko mwabivuze. Nababwiye nti nitwa Kayitesi Anastasiya, naturutse akarere ka Kamonyi, umurenge wa Mugina, akagari ka Mbati, umudugudu n'Imikamba. Ibyo ngiye kubabwira ni ukuri. Yewe, nzi ko Rwabugiri yari afite abagore benshi nk'uko mwabivuze. Yashatse abagore benshi, ariko inkundwakazi yari Nyirayuhi, ariwe Nyiramibambwe, ariho imitoma yavuye. Bati imitoma urayizi? Ntindayizi. Wayituririmbira? Nticyane. Bati rero noneho, bati ngaho yituririmbire. Ndatangira ndayiririmba, nayiririmba. Mitoma yose? Mitoma kare yose tuzayirangiza. Yose ntabwo nayirangiza. Waririmbye iyo ubasha kubibuka cyangwa kubuza. Kuririmba nabaririmbiyeho amagambo atatu nk'uko babinsabye. Yararenze abanani ahari. Yarenze abanani. Ariko noneho ese Rujindiri mwari muturanye? Rujindiri yaratuye hehe? Ni ku Mugina wa Jenda na Kabugongo. Mwari muturanye se? Ntoya, ahubwo ni papa wawe nti. Noneho rero turirimbira imitoma. Ubwo imitoma nari nyirangije kuyiririmba. Noneho birangiye, bati rero Yuhi ninde? Niyo ni Musinga. Manitse urutoki kwa kundi nanone. Niyo ni Musinga. Ubwo bwa mbere nabonye amanota atatu, nsubire mbona abiri, ababaye arindwi. Ababaye arindwi. Abaye atanu. Ababaye atanu. Nongeye nsubiriye, bati Mutara wa gatatu ninde? Ndamuvuga nti ni Rudahigwa. Abasubijeho abiri, abaye arindwi. Abaye Noneho arindwi noneho. Ubwo bati ko Rudahigwa yashatse Rojora ya Gicanda, abandi bagore yari afite? Bati reka da. Ndaceceka. Maze guceceka, ntega uwabisubiza ndamubura. Mubuze, ndongera amanika urutoki. Ni Rudahigwa yashatse Rojora ya Gicanda, afite yarashatse Nyiramakomari barahukanye. Bati ni bati amanota abiri yagewe. Atabaye icyenda. Abaye icyenda. Bati rero ubu turashoje, tugiye gusakuza. Utarenga aho ngaho gatoya, bagiye gusakuza ubayoboye, uri imbere y'amanota yawe icyenda, icyenda ko icyenda ariyo ufite. Ariyo mfite. Buriya waba waramenye umuntu wari gukurikiye yari afite uko yanganaga we? Uwari unkurikiye. Yari afite 8. Yari afite 8, ubwo murushaga rimwe gusa. Umunani byavuye kuko batugishije, bagiye impaka ku gisakuzo tugiyeho impaka. Baravuze bati mbese ubwo barasakuza, ubundi nkamenya kubabwira nti ngiye icyo, ariko bwa mbere nababajije ntari kose, nimwe mugiye kudusakuza cyangwa nitwe tubasakuza? Bati nitwe tugiye kubasakuza kubera ko nimudusakuza mwabona icyo muduhemba tubatsinze. None rero twebwe nimudutsinda turabahemba. Ubwo rero ibahasha yari hagati aho iy'amafaranga 50,000 y'amazi yanyu ya Nili mukunda kunywa. Ya dukunda kunywa ya Nili. Ya Nili. Soko ya Nili. Ubundi ari impande, ubundi nkareba bamenyere kunywa ibihiye, rero nkareba. Akavuga uti ni iki? Ariko nkubwire, navuye aho ryuye amaze ya mbere. Kubera no gusubiza cyane. No kumenya kuvuga. No kumenya kuvuga. Ubwo noneho amazi mbere y'amazi. Ubwo noneho rero bati rero umugabo ngiye kumva numva ngo nimbwa bagaburira ku kiziriko. Kugisakuza sinzi aho narindi, niba nari mu bitekerezo simbizi. Ariko nagiye kumva ngo nimbwa bagaburira ku kiziriko, ku mutima nti wa mugabo ukishe nabi ingaze nkikwicane, nubwo atari ntacyumvise ko bagisakuza, ariko ndaje nkice. Umugabo bagumye, abanyamakuru bagumye bamugisha impaka, bamutabaruka barugize bati nikose wa mugabo nimbwa bagaburira ku kiziriko, ati ndamanitse mu kaboko, maze kukamanika bati ngaho jye n'amazina yanjye bari bayafashe. Nti jewe nzi ko ari imbwa bagaburira ku nkomo, ari imbwa bagaburira ku ishumi. Umusibo w'imbwa niko bawitaga mu ishumi. Ishumi. Ubona kuvuga ngo ishumi n'ijyaga imbwa. Bati jewe amazina yatwukane, ati jewe ataragitsinze. Mu by'ukuri se wari ufindishije? Mu by'ukuri wumvishe igisubizo we yarashubije, urangije. Ariko mu gisakuzo sinacyumvise. Uhita umenya igisakuzo rero basakuje icyo aricyo. Wari umuhanga cyane. Aho kandi mugize cumi n'angahe? 11. 11. 11 rero, irya 10 kugira ngo agire 8, ubundi yari afite 7, irya 11 uwatangaga amakuru yari yadusanganyije gutya, nawe yagize ati jewe yatsinze, ubundi agira gutya umwe rimwe undi rimwe. Rimwe kuri rimwe. Ya wenda abantu bafite Igira 10. Igira 10. Oya, 11 kwanza. 11 barihaye uwo mugabo kugira ngo dusaranganye. Kugira ngo musaranganye. Nawe ugire 8. Nawe ugire 8. Kuko ngo yakivuze mbere ariko ntacyo yari yakishe. Ngayo nguko rero. Ubwo uratubwiye ko nguko bigeze aha ngaho, nshaka noneho tugeze hahandi aho baguhaye igihembo cyangwa byakunda, nzi ko ushobora kuba baguhaye igihembo cyangwa byose bakiguhaye bishoboka. Igihembo barambwiye rero bati ngaho je uwo mugabo naguhereza ibahasha, wa mugabo twasiganaga ibahasha arayiterura, amaze kuyiterura arayimpereza. Ayimpereje bati nimuyifate gutya mwembi, tuyifate, afata uruhande rumwe, afata urundi. Noneho bati tubafotora. Ariko bwa mbere batubwiye bati iriya ni televiziyo y'u Rwanda, uko ugiye gutsinda barabamureba, utsindwa barabamureba. Babivuze ubwo tugitangira ariko babibanjije. Ubwo tuba dufashe ibahasha, baradufotoye, barangije batiyihereza jyewe, barayimpereza jye koramo urebe ikirimo, nkoramo usanze mwikitse amafaranga ngaho yabari. Tukubwira uti nawe ushimire abakuriya bose, babwira uti rwose mwakoze. Channel yacu yitwa Impeta TV, Impeta TV. Takagira ikintu ubwira abantu, usubiramo uti iryo jambo uvuga uti urugero Impeta TV. Impeta TV se ubwo ndayizi kubivuga? Kosa ko ubivuga se ukayishora. Impeta TV ntabwo ubibasha. Nuko ndabashima, cyo kora nabambonye namwe ndabashima. Namwe duhuriye aha ngaha ndabashimye kuko mwageze aha. Babwira uti kora subscribe. Babwire ngo kora subscribe. Dore ngibi abantu bafata hano ngibi se. Uzazi gusoma? Nakubwiye ko byananiye gusoma. Babwire ngo kanda subscribe. Aka subscribe ndakazi. Ka subscribe. Nashimira cyane kuri mikoro tukata telefo nkuko bisanzwe Astravista bakunda cyane. Umukecuru yatuganirije mwishimye, ngira ngo nange nabashimishije ko muri kubibona amakuru yo mari kugira ngo nyabahereze nani zayazana n'ubutaha tuzasura Kalisa umuhungu we akore mu migana yananga ayicuranga kabisa nayo hane no tumukutema n'amajwi ayungure. Kandi nanjye ndashima nubwo mbaho ubutumwa nanjye mu ntumikire, ndashimira wa munyamakuru waduhaye inanga yitwa umunyamakuru mwanafunzi uwuhe? Niyitegeka. Niyitegeka Gracian ndamushima kuko yatugejeje kuri icyo gikorwa akaduha inanga. Gracian niwe wabaha inanga burya. Gracian niwe wabanje kuduha inanga. Uwo mwana arabyiga, ubundi nkajya mwigisha ururananga mu kanwa, nkabimwigisha ageze ubwo abifata. Ageze ubwo yafata, nawe Ageze ubwo uramushimira. abifata. Rero Garasiyani ndamushimira kuko yarakoze. Ubutumwa tuzamugezaho. Rwose, nanjye ndabyishimiye. Nawe urabyishimiye. Yes, right, reka mubwire ngo kana subscribe. Ikiganiro cyangwa index social ni ahangaha, reka dusubikire ahangaha kugira ngo ubutanza abona aho nsubukurira. Nawe niba utariyandikisha, kanda subscribe ku Muta TV kugira ngo tujye tubana ubutaha. Hasta la vista, bakunda cyane.